munyemerere mbanze nshimira abantu benshi batandukanye, abantu mwakoze subscribe kuri ino channel yanjye rwose, abanyumvaga kanya ndabashimira. muri abantu bakoze aho bwavaga, murafasha muranzamura, muri kubona urwego maze kugeramo. ni ibintu bitangaje bitandukanye nuko abantu bavugaga ngo ibintu nkora ngo ntabwo byunguka, ngo nta mafaranga. Mwarakoze n'abatarakora subscribe, ndabashimira mwese rwose. uyu munsi nk'uko mubyumva, njyewe naje kugira ngo nshimire abantu mwese mwamfashije mu buzima bwanjye bwa buri munsi kuva nabaho kugeza na n'ubu aka kanya. mumfashe mbanze nshimire mama wanjye wambyaye akandera, kampa ikinyabupfura, kampa uburere, akanshyira ku isi. nkaba ndinze ngana gutya mukamunyumva, bamwe muvuga ngo uyu muntu uvuga ibi bintu ngo ameze ute, ngo benshi njya nkunda kumva muvuga muri comment nababonye. ndabashimira mwese pe. nongera nkashimira umumama wamfashije, ntabwo yapfa kwimenya ariko bamwita mama Nice. aho uri hose ndagushimira cyane, warahabaye muri bike wamfashije ndabyibuka. wabaye umuntu w'agaciro pe, nta kintu utankoreye, ni wowe wanyigishije kuba mu mujyi wa Kigali rwose. mu byubahiro byanyu iyi SMS izabagireho, Imana ikomeze ikongerera imigisha rwose, nk'uko nabigusezeranyije ko ntazibagirwa ineza wangiriye. ndongera ndabyibutse mu bitangazamakuru, ndagushimiye. nongere nshimire umugenzi wanjye bita Jarike, ndagushimira nawe aho uri hose mu kazi ka buri munsi. komeza umererwe neza, kuko niwe umuntu wa mbere mu buzima waje mu buzima, uri uwa gatatu uramfasha, ungeza ku kinyamakuru cya mbere gihenze kuri ino si aricyo YouTube. ndabyibuka ko ari umuntu wa mbere wanyigishije ibintu bijyanye na YouTube cyane, no kuba najya gukorera ku rubuga rwa mbere ruhemba amafaranga menshi. ubu aka kanya nkaba mbarizwa mu bantu bari hafi kuba naba ndi umuntu ugiye kuba monetization cyangwa se kuba nahembwa na YouTube channel. Eric Jarike rero nawe ndagushimira, warahabaye, wabaye umuntu mwiza, kuko wabaye utandukanye n'abandi, wabaye intangarugero mu bintu wamfashije. ndagushimira cyane, Imana ikomeze ikongerere imigisha. abantu mwese benshi mwagiye mumfasha, benshi ndabibuka, abo nibuka n'abo nibuka ndabashimira cyane. rero hari abantu bagira defo zo kuba umuntu yaragufashije, ntubivuge ko yagufashije mu buzima bwawe bwa buri munsi, kumva wakize. niba umuntu yaragufashije ukaba ubona hari urwego umaze kugeraho, ubuzima bwarahindutse, ntabwo ari ngombwa ngo ubyibuke. nimba ufite ubushobozi bwo kumushimira, nta kintu cyo kumuha, ariko hari ubundi bushobozi bwo kumushimira akaba yabyumva, gerageza please, gerageza umushimire, umubwire ko yabaye umuntu ukomeye mu buzima bwanjye. ndakomeza nshimire abantu bose twabanye, babaye inshuti zanjye z'akadasohoka, mu gihe nari meze neza no mu gihe nari meze nabi. ndabibuka pe, ndabibuka kuko ari abenshi. hari undi muntu nari naravunitse, araza aramvuza, aramfasha, kuko namaze hafi amezi 2 ntagenda, nta n'ijana mfite. araza nyitaho rwose, aramvuza ndenda nkira, nubwo ntakimubona, ntakimenya aho abarizwa. ndagushimira nimba ubasha kunyumva ku bitangazamakuru, ndabizi SMS zakugeraho aho uri hose. ndagushimiye, warakoze kumfasha, nubwo bitari byoroshye, nta kintu cyo kumfasha wari ufite, ariko mu bushobozi wari ufite waramfashije kandi warahabaye. mwongera nkashimira umushiri wanjye twakundanye, nashatse kuvuga izina ryiwe, ariyizi nawe mu myaka twamaranye, ariyizi aziyumva cyangwa se azitekerezaho. yakundaga kumbaza ngo ese koko urankunda. ndagushimira rero mu bufasha bwose. yego ndagushimira kuba hari ibintu byinshi wahinduye mu buzima bwanjye, wamfashije.
inshuro nyinshi nari nigunze, waraje unyereka ko ntakagombye kuba nigunga, akenshi ugasanga ndi umuntu utishimye ariko wamaga ibyishimo nyine ukambera aho abandi batabaye. Rero mwese uko munyumva, mwese abo navuze n'abo navuze, cyane cyane abantu nibanzeho, ba mama Nice, mama wanjye, ba Jarike, nagira ngo mbabwire ko hari aho mbashije kwigeza ubu ngubu aka kanya nakiri wa wundi buzima, uko mwambwiraga ko Imana ikora ibitangaza. Ubu rero nanjye ndagira ngo mbashimire, mwarakoze cyane pe, ndabashimira. Imana ikomeze ibongerere imigisha myinshi cyane.